Hello everyone, mumeze mute abakunzi ba Cyprien Films. Reka mbaye ikaze kuri video y'uyu munsi aho tugiye gukomeza video zacu nkuko bisanzwe. Mbere yuko ntangira video y'uyu munsi, ndabanza gushimira abantu bagerageza kutuba hafi, badusangiza ibitekerezo muri comment njya mbibona, abantu bagerageza gukora like ndetse n'abasubscribers banjye. Ndabashimira cyane kandi ibyo mukora binyereka ko byibura hari ikintu mba nagerageje kubakorera. Mukomeze mukunda ibyo tubakorera, mubikundishe n'abandi wenda batari bamenya nimba izi video zibaho. Uyu munsi nifuje gukora video irebana n'abantu bakora YouTube. Ni umukunzi wa Cyprien Films wari warabinsabye, arambwira ati byaba byiza udukoreye video yigisha uburyo ushobora gukora kuri akantu ka subscribe button. Yeah? Okay, sinzi nimba mbivuze neza ariko kari akantu kaba gashishikariza abantu gusubscribing. Mu byukuri ngiye kubigisha ni gute ushobora gukora iriya button ya subscribe, ni gute ushobora kuyikora muri Adobe Premiere Benshi murabibona mukabitinya mukavuga ibi bintu birakomeye ntago ari ibyacu, ibintu nibyo muri After Effects nibiki. Ariko ndagira ngo nkubwire ko no muri Adobe Premiere Pro ushobora kuhakorera iriya subscribers button. Yes, uyu munsi nibyo tugiye kureba, turese mu byukuri ushobora kugakora ute mu byukuri nimba ushaka gukora kari akantu gashishikariza abantu gusubscribinga kuri channel yawe ndetse gukora like na notification byose. Tugiye gukora akantu kari profession. Are you ready? Nimba mwiteguye nta kibazo dushaka gutangira isomo ryacu. Let's go! Ibintu turi bukoreshe ni ibingibi. Harimo zino icon turi bukoresha, harimo icon ya subscribers, harimo ifoto turi buze gushyira muri no subscribers button yacu, harimo like ikiri ubururu itari yaba liked. Hanyuma nifuje gukoresha ino image muri kubona, niyo ngiye gukoreraho ino subscribers. Ni imagine ko uyu muntu ashobora kuba ari we uri gushishikariza abantu gukora subscribe. Turafata ino banner, kano gakava. Aka gakava niko turi bufate. Agakava kagomba kuba kari PNG, kari transparent ku buryo kadafite background. Nimara kugafata rero ikintu ndi bukore ndagakwedura ku buryo kari buze kugira amasegonda ngewe nakageneye. Ni igihe kari buze kumara kuri screen, nicyo gihe ngomba kukagenera. Nimba ari amasegonda 10, nimba ari amasegonda 5, ugomba nyine kugaha amasegonda wifuza ko kari buze kumara kuri screen yawe. Okay? Ndahita mfata ifoto nifuza ko iri buze kugaragariramo hano muri kano gakava. Nimara gufata ifoto yanjye, ikintu ndi bukore ndayimaskinga kugira ngo ibe akazero. Ndifuza ko yaza kuza kubigaragara nk'akazero muri kano gakava ka kino buto ya subscribe. So ikintu ndi bukore ndayimaskinga neza ariko nkoresheje ino tool y'uruziga. Nindangiza nyifate dropping muri kano gakava. Nindangiza rero kuyishyira muri kano gakava, ikintu ndi bukore nukuza nkayiringanizamo neza kugira ngo ibe irimo hagati na hagati. Ndakora zoom kugira ngo mbibone neza, kugira ngo nihabe hari ahantu nasize umwanya munini cyangwa se ndahandi hari muto nditonda nyine mbiringanizemo gato. Tugiye gukora animation yo kuyirotating. No kuvuga kuyirotating rero kugira ngo yikarage ariko yikaragige ikirimo hagati itavuye ahiri. Ni ukuvuga ngo ndaza kuri anchor point yanjye, hanyuma nyigizemo hagati, nkaringanizemo hagati. Ndazuminga kugira ngo mbashe kuba nayiringanizamo hagati.
kugashyiramo hagati ni ukugira ngo ifoto niyikaraga ntubone ko yavuye ahi, donc yikaragiye ariko ikirimo hagati, ikiri muri kano kavamo hagati. Nimara kuringanizamo anchor point yanjye, ikiriwe gisigaye ni ukuza ngakora animation yanjye. Ndaza jya kuri rotation, shiraho keyframe. Nimara gushyiraho keyframe ni rotating inshuro zose nifuza ko yakwikaraga. Nimara ku rotatinga rero ino foto yanjye, ikintu ndi uze gukora, ndaza kuyongera speed. Urabona ko iri kwikaraga gakeya, ndaza kongera ga speed kugira ngo mu by'ukuri birusheho kuryoha, birusheho kugaragara neza. Hanyuma nindangiza kuyongerera ga speed, ikintu ndi buze gukora, ino keyframe ya mbere ndashyiraho easy out. Nukuvuga iratangira igenda gakeya hanyuma isoze yikaraga cyane. Kwa ikintu nkoze rotation ya mbere, ariko ndifuza ko nijya kongera kuvaho noneho, tuvuge umwanya nari nifuje ko iyi button yanjye yamara kuri screen, nimba ari amasegonda 10, nimba ari amasegonda 5, najya kurangira igiye kongera kuvaho, yongere yirotating. Ikintu ndi bukore ntago ndi buze ngo nongere nkore keyframe za kabiri, ndaza nkopiye ino keyframe isoza mbariyo ntangiza hano, noneho hatangira iriya yabanje nyisoresha inyuma, n'ubundi iraza kongera yikaraga, ariko iraza kwikaraga noneho iri mu yindi direction. Nimba yatangiye yikaragira iburyo, iratangira yikaragire ibumoso. Tugiye kwandika izina rya channel, ndandikaho Cyprien Films, nawe wakwandikaho izina rya channel yawe. Ndandika amazina ya channel yanjye, Cyprien Films. Tuyahe font, urayaha font ukeneye ushaka ikunogeye. Nanjye hari font nahisemo, hasi wandikemo ikintu channel ikora. Njyewe ni video editing tutorials na vlogs, nta kindi. Nimara kwandikamo rero amakuru yose ajyanye na channel yanjye, ikintu ndube nsigaje gukora ni ukuzana ya icon ya like, nkayizana nkayishira hejuru y'ibi ngibi maje gukora. Ndangiza nyigabanyirize ubunini ku buryo nyine bigaragaramo neza, ifitingamo neza. Nindangiza gushyiraho ino like button, mpite nzana noneho na subscribe icon, nayo nyizane nyishyiremo hagati, nyihe size ku buryo ifitingamo neza. Aha nindangiza gushyiraho iyi subscribe, ndazana inzogera nayo nze nyigabanyirize size kugira ngo nayo ifitinge muri no cover yanjye neza. Nyihe size rwose igaragara neza ku buryo biba ari ibintu birequilibre bisa. Ikintu kiribe gisigaye ni ukwanimatinga noneho, nkavuga nti ngiye kugira hand click, kari agatoki gakirikaho. Nimba ukiritse kuri like ukahita ulayikinga, nimba ari kuri subscribe ugahita ulayikinga. Ako gatoki rero niko nsigaje kuzana. Ndangiza mfate hand click yanjye nyizane nyishyire hejuru, nayo nyigabanyiriza ubunini kugira ngo ingane n'ibi bintu namaje gukora. Nimara kuyigabanyiriza ubunini, mbona iri gufitingana n'iyi like yanjye, subscribe n'ino bell, ikintu ndi bukore ni ukuyanimatinga noneho. Havuga nti ikirikeho, hanyuma nindangiza yimuke ikirike no kuri subscribe, ikirike na hariya kuri iriya nzogera. Ndabikora gute rero sasa? Ukuntu ikirika kuri like, ngomba gushyiraho akantu kagaragaza ko urutoki rukiritseho. Aka kantu ndagashyiraho gute? Ndaza kuri kano kantu ka click,
nkatingemo akantu, nkatingemo akanya, ni frame imwe ndi bukatinge, uratambutsa frame imwe, hanyuma ukirikemo iyo frame uyikuremo, hanyuma ako kantu gatitira rero uri ubusizemo, ako kanya gatitira uri ubusizemo niko kari buze gutuma kano gatoki kanjye kamera nkaho gakiritse kuri like. Okay, nindangiza gukora kano kantu gakirika kuri like, ubwo ndaba nsigaje kuza kwimura kano kaganza kanjye kakagenda kagakirika no kuri subscribe. Biragenda bite rero? Ndahita nza hano kuri position, nshyireho keyframe. Ninshyiraho keyframe mpite nkora position, nimure agatoki kanjye nkazane kuri subscribe mo hagati, naho nimpagera nkora iki, nshyiremo akantu kakanya, nsigemo nabwo akandi nkatema agaframe kamwe kugira ngo bigaragare ko agatoki gakiritse kuri subscribe. Ni nako ndibuze kubikora kuri hano kuri nonzogera yanjye. Ndaza kwimura kano gatoki ku buryo kaza nabwo gakirikeho kuri nonzogera. Hanyuma nindangiza akaganza ngakure muri frame yanjye gakavemo, karaba karangije gukora ibyo kakagomba gukora. Hanyuma rero nibisoza, ikintu kiriwe gisigaye urabona nugukerea reality. Noneho nimba kano kaganza gakiritse kuri no like, iyi like igomba guhita ihinduka. Guhindura rero ino like nibyo tugiye kureba. Mbo guhindura ino like turayihindura black and white, niturangiza tuyigabanyirize light ku buryo iba black neza. Ariko ibyo ntago upfa kubikora. Ucunga hano kano kaganza kagikirika kuri no like button, warangiza akaba ariho turi buze gukatira, tugahita tuyihindura black and white ku buryo bigaragara ko akaganza kakiritseho bigahita bihinduka. Niturangiza no kuri subscribe niko turi bubigenze nayo turaza tuyihindure black and white. Hano ducunze hano kano kaganza kakirikiyeho tuhindure black and white, hanyuma niturangiza tugabanye exposure yayo kugira ngo ibe black amukubona, bigaragare ko kano kaganza nyine kayikiritse igahita ihinduka. Tukiritse ku nzogera kujya twerekane ko inzogera ivuze. Noneho hari amajwi itanga, tuno tuntu nitwo tuyise tugiye guhita dushyiraho, tuno duhita twerekana ko inzogera tayari yamaje kuvuga. Nayo ni kwa kundi ucunga ahantu hamaje kukatingira, ugahita uba ariho ushira utwo tuntu. Okay, gutondeka ibintu byacu rero turabirangije. Mu by'ukuri ubu ngubu uburyo twakagombye kubitondeka birarangiye, ariko ntago birarangira neza kubera ko turacyakeneye gukerea reality ku buryo umuntu abona ko ari utuntu twanimetinze neza. Hano twagiye dukatingira, tugiye gushyiraho transition, cross dissolve, ku buryo bitaza kumera nkaho hari ibintu biri gusimbuka. Ninkirika bifading gake bidatarutse, turashyiraho cross dissolve. Okay. Nidusoza rero, kubera ko nifuza ko nidusoza gukora bino bintu byacu ko twari twabyifuje, ino button nayo turanimatinga yose muri rusange. Turaza byose tubiselectinge, dukore nest, tubihurize mu kantu kamwe kugira ngo tubone ukuntu tucyanimatinga cyose. Turakuramo subscribers button yacu tuyikuremo munsi. Hanyuma niturangiza tujye hano kuri position, dushyiraho keyframe. Nitumara gushyiraho keyframe
twimure kiriseri yacu twongere tuzamure ya button yacu ize noneho kuri ize muri video. Okay, ya nuko nguko iri buze kubimeze. Hanyuma niturangiza kugira ngo bibe ari ibintu biri smooth, tuze kuri keyframe yacu ya mbere dushireho ease out, isoza tuyigire ease in, kugira ngo irazamuka gake nijya gusoza isoze cyane, ihita ijyaho cyane. Hanyuma tuze nahasoza naho ntabwo ari ngombwa kongera kugira ufata za keyframe za mbere wari wakoze ukazimura ukazishyira nahasoza. Yego, ya tuhite dusoza. Ikintu tugiye gukora rero nanone cyanyuma dusa nkaho ikintu tugiye gukora ni uburyo noneho tugiye kuyiha ubuzima. Nimba ukanze kuri like karavuga, click ivuge, hanyuma kuri subscribe ivuge, no kuri kunzogera nayo ize kuvuga. Baza dushyireho sound effect. Izi ni sound effect nkoresha. Iyi ni transition yizamura niyo turi bushyireho, hanyuma turangiza dushyireho no kuri like, turayishyira ahabanza n'ahasoza. Ino transition turayishyira ahabanza n'ahasoza, kubera ko iyi ngi twashyize ahabanza iravuga cyane itangira, kandi hano nijya kurangira ino button nijya gusoza iva muri video yakagombye kuvuga irimo irasohoka. Aha rero iyi sound effect yacu turi bushyire hano hasoza ntabwo turi bwongeye kuyishyiraho imeze gutya, turayikorera reverse. Aho yatangiraga ivuga cyane itangira ivuga gake, ahubwo nijya kurangira ivuge cyane. Ikintu kiriwe gisigaye tugiye gushyira kuri like, kukirika noneho kuri no like button. Cyanyuma noneho tugiye gukora n'uburyo ushobora ku exporta template yayo ukajya uyikoresha n'ahandi. Atari ngombwa ngo wongere ufate uno mwanya wongere ukereye ino button, ahubwo ugahita uterura yindi wakoze ukaza ukayishyira kuri video yawe iyo ari yose, aho ushishikariza abantu gusubscribinga ukayishyiraho ukayirambikaho. Ni gute none ushobora ku exporta video iri transparent? Nibyo tugiye kureba nabyo. Nimba utari ubizi, mu mwanya mwiza wo kugira ngo uhite ubibona ni gute we exporta transparent. Yandaza hano muri export, n'ubundi hano hejuru muri format mpitemo format yitwa QuickTime. Hasi mfate iyi Apple ProRes 4444, hanyuma mbari ibyo mfata. Iyi niyo nziza kwa nyiti zina nk'ibisanzwe mpite ne export. Okay, nirangiza kuba exported, reka nze noneho nyifate nyishyireho urebe ukuntu imeze. Reka tuyifate tuyirambike kuri video turebe ukuntu imeze. Okay, ngira ngo urabona ko bikora mu byukuri. Ngira ngo wabibonye ko subscribe button yawe yabaye uko ushobora kuba wabyifuzaga mu gihe waba uri kubikora. Tugeze ku musozo, reka mbashimire mwe mwabanye nanjye muri no video. Nizere ko hari ikintu yabashije kugufasha. Nimba warwanaga no kugira ngo ubone ino button subscribe warayibuze, udashoboye kumenya ngo nayikorera gute, biroroshye cyane. Jya muri Premiere Pro, asigaye utangire uyikore nkuko nabikweretse. Reka mbashimire cyane rero mwe mudahwema kunyereka ko turi kumwe. Ariko nimba wagize ikibazo, ntutinye kujya muri comment unyandikira umbwire se bimeze bite, ni ikihe kintu wifuza ko wenda ubutaha twazakora, ese ni ibitekerezo byawe ubinsangize mu byukuri. Reka mbashimire cyane rero mwakoze kubana nanjye. Peace.